Ariko mana koko, igihe nahereye kuva kare Hey, ha, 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 Ruvuvu TV turabize, uruwa mbere ni rwo rwacu, yego turakwizera kabisa. Iyo tugarutse kuri screen ni ibyishimo, abafana bose baravuga ngo nibo ba mbere. Kamera iraka, urwenya rukubita. Tss, va. I jewe? Ye, wowe, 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 wowe. Ese ubu kano kanya kutangiye kunyishikuza bigenze? Kwishikuza si uri kubona mfite umwanya wo guhagarara. Ntaho nyamaze ushaka wa. Mbese bimari. Nese kunyumva hari igihombo ubifite? Nakumva byose ni kimwe imbere. Mwana, twiterane amagambo cyangwa ngo ducocorane, reka nkubwire icy'ingenza birangire. Rogotwa vuba. Umva mwana, nta birenze, ndangira kwa Ubundi ugende nkurangira kwa Karori, hagati aho ndaza kureba. Kundangira nta bintu bikaze birimo, ndangira cyangwa Kubireka ndabyihora. Nagiye ndabona. Grace aravuga ati mureke twibyine, Billy aravuga ati kamera izenguruke, Paulo arongera aseka cyane ati iyo turi kumwe isi irahinduka. Abafana baratubwira ngo murahambaye, urwenya rwacu rujya mu mitima ya Tss, umva se nibikize, umva se, ngwino ndangire. Hari aho wasanga harimo agacupa ukaba ndi kubisuzuma. Umva se mwana, nshaka ko Ubu undangira. Nta muntu ujya ukorera ubusa. Kundangira ni ibintu birenze, ni ngombwa ko Mirabusa we, amasaha yonyine mpagaritse hano iyo ntobaye. Muvandi, kutangiye no kumbwira nabi, ubwo kundangira. Ndakurangira sindarara ndiye, nintakurangira naho sindarara ndiye, irorerere igihe. Ibintu wibigira ibya danger, ndangira man wi. Bwira ahantu ugiye, uri gushaka kwande kwanza. Okay, ngiye kwa Karori, niho nshaka. Ntese iyo umbwira kare, ariko injiji ziracyariho mwa kino gihugu. Kwa Karori ambuka kiriya gipangu cya mbere, sibyo? Ubona cya kidateye irangi? Urumva? Ndi kukibona. Byaje birajijuka, noneho nukomeza urabona kwa cya cyapa cyanditseho stop, uhagere neza. Guca. Uteye kuhagera urahita ukata ugira uhita uhagera. Sawa, akanimero kawe nyine Mwaje amayapa kugira abasivile, umuntu aba mu mujyi nta telefone agira, wa muginga yapfa. Nubwo rundangiye ntirunkenyuye, nta ribi, urakoze. Mwese mwana, ko ndi gushaka kwa Karori, bari bahandangiye ngo niba ari guca. Mama, ni hano, ariko Karori yagiye, njyewe ndi no kwihuta. Umwaku nagize, Karori yagiye igihe narangishirije Karori ngo yagiye. Ese mana koko, ariko mana koko, igihe nahereye kuva kare kose ndi kurangisha uriya n'uriya, ako ntaribi kuva mpabonye ejo ndagaruka, kanzi Karori ndamuzinduka mu gitondo kare kare.